sont devenus ce qu'ils sont. Donc les gens qui n'ont pas de discipline, qui n'ont pas quoi, qui n'ont pas les soucis de la population. Mais ces gens-là, ça c'est les... Ati by'ukuri ugafata abantu batagira ikinyabupfura urumva badafite ikinyabupfura muri bo ukababwira ukaza ukabavangavanga mu baturage yari asa n'udatangazwa n'impamvu ushobora kubona coalition yarirwaniye operation agoye nk'ayo ngayo gucyura abantu kugira gute asaba ko ingabo zihurije hamwe zikabona icyo zirwaniye bagahuza hamwe n'abanyapolitike bakabona ko intego ari imwe n'ikindi cy'ibyose bintu nk'ibyo ngibyo ariko kuba abantu baturira izo nkambi nka kuriya mukajya mushinjwa ibyo kwishwa byawo muta ngo nuko muhaturiye muhafite ibirindiro no kutabifataho umwanzuro nkubwira ikintu kimwe hano bazaduterera amabuye muri iki kiganiro ari nacyo tugenderaho bigaragaza ko intambara murimo mushobora kuba murangaye mufite ibyo muhugiyemo parce qu'ils n'ont rien à foutre donc ils n'ont pas pitié de la population ils se battent là où il y a la déplacé là où il y a la population civile ils larguent même de... donc ce sont des gens qui n'ont pas l'humanisme en soi et ce sont des extrémistes drogués monsieur donc ce sont des bandits des voyous kiri ngoma gusa hari udukurikiye avuga ati no mpamve mu Ventura yanga gufata umujyi wa Goma nabyo tujye dusesengura ibyo nibumoso no kugira ngo izo nzitwazo zo gusiga nk'abantu bateze ibisasi nk'ameze impunzi bititirirwa bitabitirirwa ariko intambara abahanga mu ntambara bagutungura bakagukura no hafi y'izo nk'ameze impunzi mu masaha ane bakabazikoreye uburinzi izindi bazerekeraho zitaha zigataha hano ndabaje no kwifaransa byanjye nabyo bitameze neza ibyo birahagije ko nabyumvishe mubwira nti biravugwa yuko ni Africa Intelligence yari yabyanditse mu minsi ishize ko Tshisekedi arimo guhiga Omega kugira ngo abone icyo abwira UN reka twumve icyo abidusubizaho nawe icyo abitekerezaho none aho kubona kubonye second chance y'ubuzima no gusaza urumva wagiye gusa bariya niri wajya mu mashyamba baba master prana ariko banajyamo nyine bakahura n'ibibazo usubundira umuntu ugeze urwa rubana rwigeze rusaba imbabazi ntugiye mu mashyamba ngo ntugire gute igihugu cyagucyura ko ntabwo mbona kwishora ku Rwanda ko nta wakwishora ku Rwanda mu bintu by'intambara kandi ntabwo ari amanga muto barimo kwiba gusa biriya birimo ordre de mission Tshisekedi yaguhamagaye araguha utudorari ibihumbi bingahe yahamagaye undi tsinda atanye igifurumba urumva kongo ifite byinshi byo gutagaguza no gutanga n'ibihereza abacanshuro nawe wa mucanshuro nkabo ntabwo se byazabyara ibirego nyuma y'igihe none ko iki byaye n'ubundi ntacyo wahakoze erega il faut profiter l'occasion quand tu l'état nibi nkambi za kanyarucinya ibyabereye mu gunga by'abazarendo ubishinjwa bikakugira dosse mu consequence nuko n'ubundi wagenda ugiye gukemura ikibazo completely nibyo nakubwiye ngo M23 yagotagoma itayigota ushaka kwidodera ibicocereza ibidodera ukeneye umutuzo no kuruhuka muri Eden yawe ukeneye ifunguro rya mu gitondo ryuje intungamubiri breakfast The View Inn Hotel niyo yonyine yahaza ibyifuzo byawe The View Inn Hotel ni hotel yuje urugwiro n'umutuzo bitamirijwe n'akayaga gaturuka mu kiyaga cya Kivu n'imisozi yuje ubwiza yo mu karere ka Rubavu The View Inn Hotel bagufitiye terrasse nziza waganiriraho witegeye umujyi wa Gisenyi ndetse na Goma. Ushobora nanone kandi kuwasohokera n'inshuti zawe n'umuryango mukafatira icyo kunywa ndetse n'amafunguro atagira uko asa yateguwe n'umutetsi w'umunyamwuga. Bagufitiye sale y'inama ndetse n'abakunzi b'ikahwa barazirikanywe. The View Inn Hotel muradusanga mu karere ka Rubavu hafi n'urusengero gwa Restoration Church. Mushobora kuduhamagara kandi kuri telefone 0788 34 35 55 0789 15 17 44 The View Inn Hotel inzozi zawe zo kugufasha kwibera mu mutuzo. Twongere dusuhuza abantu mwese mukurikiye Bwiza TV ku itariki ya 29 mu kwezi kwa 9 umwaka 2024 tubahaye ikaze mu kiganiro uruvugiro special nitwa Shadrack nige muri kumva uwo muri kureba nawe reka yivuge niba ntacyo bimutwaye nange nitwa Nsengi yumva David uyu munsi ngomba
umunsi ugomba gupromotinga nsenge yumva naratabizi yemeje kabyo zina buri munsi ugira ibyaho kandi nizi narikomeye cyane byagize uruhare mu bintu byanjye no gusasenguza mwisi uyegereze iyo mikoro yawe nta kibazo hanyuma nsenge yu na Marshal byongereho koko turaba turi mu biturika naryo uri promoting oya Marshal ndese yo mu biturika nanga namukane muzankwegera kareka niyo mu biki Arundi Marshal w'umuvuzi ari Marshal w'umuvuzi se hari Marshal w'umuvuzi ugiye kutuvura mabag wasi wowe ni izina rega agaripete Okay so yo mabag mvuze abadukurikira bakomeze bakurikiza amabwiriza ya Minisante arahari arasobanutse mabag ni cyorezo oya indwara sibyo ni indwara iri ni cyorezo mu Rwanda imaze kwandurwa imaze kwandurwa n'abantu 26 20 bari kuvurwa 6 barapfuye yarabishe Minisante ikavuga ko iri kushishikariza abantu nyine gukurikiza ingamba zitandukanye yashyizeho zo kuyirinda ndibaza ko izo ngamba wenda umuntu anazibabwiye izo bagenda bavuga baravuga ko ubundi ifite ibimenyetso kwanza by'ingenzi biyiranga birimo umuriro ukabije ukabamo kubabara umutwe bikabije akabamo kubabara imikaya imikaya y'ubwo ni imitsi ntago mbizi ntago uzi imikaya ibyari byo muga Marshal yo mu buganga ikunaniye no kumenya imikaya icyari cyo nuko ntegeza nege ubuvuzi mu kinyarwanda akaza no gucibwamo no kuruka uko yakwirindwa rero ni ukwirinda kwegerana cyane cyangwa se gukora ku muntu wagaragaje ibimenyetso ikindi ni ukugira umuco w'isuku gusa ari ikindi nta kindi nababwira ukurikije ko Minisante bivuga gusa ubwo amabwiriza uko agenda atangazwa niko ibitangazamakuru bitandukanye tuzajya tugenda natwe tubibagezaho ikiriho nuko iyo ndwara ihari ariko n'uburyo bwo kuyirinda bukabuhari hanyuma Marshal tujye mu ngingo yacu uyu munsi tugiye guhera ahantu taruzi ko ndi buhere ariko namenye ko naho ubu hafite amakuru mu burasirazuba bwo hagati ubwo ugiye kongera umuntu w'umushyitsi mu burasirazuba bwo hagati kuri njye hagati yanjye nawe tukunda kuhaganiraho se nta kiganiro nakora ngo kirangire tutavuze uhatanga ingera ariko uyu munsi noneho use nuhatinda hano hakurya mu burasirazuba bwa Kongo ho turahajya nyuma ariko banza umbwire ibintu biri kuba mu burasirazuba bwo hagati abantu bari kuritagurwa banze kuva kwizima abo abiswe ibyihebe umva ukundi kujyanwara n'amaterime nkoresha abaritegura ni bande abanze kuva kwizima ni bande abitwa ibyihebe banze kuva kwizima ndi gukoresha bitwa kuko nzi ko wowe ubwa uvuga uti umuntu wese yaryitwa biterwa n'uwo ari mwisi nawe byakubera oya nako nakitwa ikihebe ngewe oya nabandi ntago babyita ntago ubwa babyita sure barabyitwa babumva ari abantu beza bakisanga babashyizeho ririya niko babyumva ariko niba tuvuge nk'urugero nkaho hagati ya Israel na Hamas muri Gaza kumva ngo abantu baricaye bita Hamas ibyihebe Israel asigara kibari ikibazo ariko ubwo ibintu gukora iyo terimo gukoresha Israel nayo wahita ikihebe gute se buriya mugiye niba ni reka twe kujya mu nyuto niba Israel atari ibyihebe nabyo na Hamas si ibyihebe kuko buri wese arumva afite icyarimo kurwandira ku gihugu cye niba rero nanone ari ibyihebe ni byose ni ibyihebe kuko ari Hamas yateye umujyi wa Kibbutz umudugudu wa Kibbutz warimo bera ama festival yica abantu barenga 1,200 ugaba bakomeretse nawe wumva ukuntu bangana kandi bikora abantu barimo bacuranga bari mu byishimo ibikora abo bantu nta proje bafitanye n'imwe urumva Hamas ubwo ngubwo nayo wayigenduka yita gutyo ubivuze yego hanyuma Israel uretse na Kibbutz yaragiye ifata agahugu imiji inkambi z'impunzi impunzi abana abarwayi abaganga bicana hamwe yewe roni iki niki ubwo huko Israel yo wayita iryo zina ukagenda ushyiraho bya plus nama exposure menshi seriously kuko ntago tugomba kumenya nk'abantu bari Yerusalemu ya Hamas cyangwa ya Israel ibyo bakorera na bose ntago bihwitse kandi ibintu uri kuvuganya yindi kubyemera ibyo barimo gukora bose ari byo Hamas ikora ari byo Yerusalemu ikora byose ni bibazo reba nk'ubu Israel wayibaza uti wacyuye imbohe zingahe ntizirenze nke cyangwa 5 zinyuze mu rugo mu rw'intambara
abantu bamaze gupfa hafi mu 50 niki bise ibyo ngibyo biri bibisobanura ubizirane mu mbaraga ifite mu bushobozi bwayo ifite nibi basha kumenya aho izimare hani araye muri Iran ikabasha kumenya aho Hassan Nasrallah ari muri Beirut Iran yo kumenya ahantu abantu basigaye ijana baherereye nibigishakisha ese bararinzwe cyane kusha Nasrallah koko isi yaraje dushyiramo ikintu kimeze nka korabushoni idutwara ubwenge n'ubwonko n'imitekerereze abantu tuke tugendera kuki kumaranga mutima gusa Israel ifite umugambi irimo hariya mu basazo rwo hagati ifite ubutaka bw'abanisha gutwara urumva ziriya zagaza ishaka kuzihindura kuko ako banasarana nabo babayihigiye bayibwiye ngo ati turakuri batana ikavuga ite niba mushaka kundi batareka mbanze n'ibindi cyo mutanco bari wabo bari muri Liban ni wabo urumva bari bari muri muri Gaza ni wabo kandi ibyo by'imirwanire urumva ubujyo bw'imirwanire bw'intambara ntabwo bugutegeka gutwarana urwanya n'utakurwanya niba warashe ishuri rya primaire ukavuga ngo harimo ibyihebe byashyizemo defense haba muri undergrounds haba muri amataje bacometse bibunda n'iki byose ibyo bigize icyaha cy'intambara kuri Hamas ariko hari uburyo bwa operation militaire buri specialist ushobora kugenda gutandukanya impinja z'abandi niki nibyo byihebe byashyizemo imbunda ntabwo ribuze gusobanura ngo ishuri ngo ryari imbunda ngo munsi ari ndaki ngo giye kurimbura intuze ngo giye kurimbura ishuri rimwe abana biga koko kabone nubwo wabikoze yabikoze nk'icyaha cy'intambara ako ntabwo icyaha cy'intambara gikorwa n'ikindi cyaha cy'intambara umwana agiye kwiga uramutwikira kimura yuriye ishuri kurabushobora kubwiye ni ingiye isimeze nkaho yabaye korompi n'abantu ngo Israel yakoze ibintu ngo Hamas yakoze ibintu kuko wenda uri umuntu uri aho ngaho gusa ufite amahame y'idini runaka uti Israel n'ubwoko bw'umukirisitu kuko nawe ufite irindi dini ryawe uri aho ngaho ugiye ntawe mvuze ufite namwe ubwo nubwo utabivuga bireberanye ku Israel ari ubukirisitu ufate indi myizerere oya ntabwo ariko bimeze aho mama dini menshi aho mana Judaism n'iki byose none ukaza ugashaka kwereka abantu yuko urumva hariya kuko habaye iki ntacyo gitwaye ibyo heza nguni rituma abantu basige bafana ibyaha bafana abantu abavuzi barimo kuvurwa bagakurwa ku ma oxygene urumva ndinde muntu kwisa ufite urenganzira wo kwambura ubuzima ku buryo ariko oxygene ukamucomoraho ngo abantu ngo hacumbitse ibyihebe akusemarisha konzi ko uri umu Israel yaje buganda gutwara imbohe zayo ivuye muri Israel bazi Kampala narese baraza ntibarimbuye Kampala yose urumva baraza ntibarimbuye airport yose bamenye gutoratoranya abantu babo bari mu nzu yarimo abantu bafashe mu nyago bica n'abari bashatse wenda kuba bima ibi ni bisanzwe nta birenze urumva kuko urumvuga by'igitero ku ishuri ririho deployment ya Hamas mwarasana na Hamas ariko ikigo cy'abana bishuri ntabwo cyahapfa abantu ijana hako twabyuririye kuri abitwa ibyihebe nabo twabyuririye ku bantu bona naba victime ariko banasarara birabareba urura rupfuru rwabareba gabana sarara ariko nasarara n'umuyobozi wa Hezbollah nkuko Benjamin Netanyahu n'umuyobozi wari kudu cyangwa ishaka wari mu mashyaka yo muri Israel cyangwa se wa leta ya Israel urumva nasarara afite ibyayoboye Neta nafite ibyo yoboye ndakubaje ngo urura rupfu rwamurebaga nk'abantu bari kurwana cyangwa ntago rwamurebaga nasarara urura rupfu bamwishe ni victime cyangwa yarari mu ntambara yarakwiye gupfa that's what I'm telling asking sorry ntabwo y'abantu barwana umuti ari ukwerimina umuyobozi wa politique urumva none se muzaganira nande none se ubundi ntabwo n'ibiganiro byo guhosha amakimbirane kurimo kubicu bamara uzagirana nabo ibiganiro nibande ikindi se ko wabisha amayinite yawe hasi wayishe hari n'itestagira twice even n'ubu ngubu ibari nabonye ngo bitango ne bari Kasimu cyangwa Safiyedine ashobora kuza kumusimbura sibo ba mbere Israel yishe zabica hajya batora abandi aho kwica gitera ku kiki bimutera Israel urumva niyo mpamvu njya mvuga ngo mu ntambara ya Israel na Palestine cyangwa Israel n'Abarabu habamo ibintu bibiri intambara duhere kuri Israel Israel rwana mu ngingo nk'ebyiri cyangwa eshatu iya mbere no kurwana no barwana nyine ko yagutegomba kumurwanya abira bya kibutse nti nta kundi byagenda iya kabiri ushobora kureba weakness mwagize mu butegetsi bwanyu nka kuri Hamas yavogera Israel mugashaka kubizanamo populisme twereka abaturage ko butatsi bwacu bugikora kuko twatwitse amatelefone n'ibyombo bya Hezbollah kugira ngo abaturage bagabagarure icyizere niba ngombwa bazabatore yego ntabwo biri muri interes zifatika z'intambara ahubwo bari mu kurwana ku ntebe kuri portefeuille ibyo nta n'icyagatatu uvuga nicyo ngicyo iriya ntambara ibintu bibiri hari abantu barimo gupfa
kubera ko bafite amayinite ya misile bafite amayinite ya drone urumva ubona nyine ugomba guhangana n'abo umusirikare wa Israel ariko nko kwicana Hassan Nasrallah nubwo umwe yakubwira ngo umugabo w'ikirenga w'ingabo za Hezbollah harimo ikintu cyo kuvuga ngo Netanyahu azandikwa mu mateka n'abayahudi kubera ko bazi yuko atabashije kurinda umudugudu wa Kibbutz babagasuzugurwa yego bonye yongera garuri gukizere kariwe umuntu w'igitangaza wa Israel none abamuvugaga bose baceceke ubwo politiki kaba yaje kurwana ku ntebe ye ariko nta kimari mu Israel kuko Hassan Nasrallah akomeje kubaho mukarasa abo bakomandazi nk'abasirikare mukarwana byafasha kubera ko ntacyo byafasha kubera ko nubundi Nasrallah muzamukenera ntihagire ngo ibiganiro cyangwa umeze nka Nasrallah ntateze kuzabura nubundi none se nka Hezbollah none se ntutekereza ko ntutekereza ko aba ba Nasrallah banze kuva kwizima hashwa kubaho igitekerezo cyo kuvuga ngo reka tubarimbure banze kuva kuzima se gutagenda gute yabi iyo ngingo y'ibiganiro uvuga bakaba bagaragara nk'abatari buzabijyamo kuva kwizima kwiza kwa Hassan Nasrallah n'abandi bagenzi be ese ubundi nkaka kanya tubwire badukurikiye ko ubundi Israel iri gupfika n'abasilamu reka nze nanavuge gutyo ngo n'abasilamu ntago y'umuntambara n'abasilamu bose akasubira hafi ya bose oya ntago ari hafi ya bose ejo ubundi Netanyahu na byamende bya ipapuro yajyana muri Roni yerekanye ngo inzira ngo yaseye kibi yobo na Iran na Iraq ngo na Syria na Liban yongera kwerekana inzira yose ikiza irimo Misiri irimo Saudi Arabia Misiri na irimo nibindi bihugu by'inshuti bya Israel aho bose bagize community Arab na community Mizrimani ku mpande zose urahasanga aho yita kwa se kibi urahasanga abasilamu aho sa kwa se kizi urahasanga abasilamu ariko cyangwa niba abandi baba ku matwara kaze ya sheria ya izo radicalism ntabwo Israel iri ku ntambara n'amana n'abasilamu n'umusilamu no kurwanya Israel urumva ahubwo bararwana no kuri guhari niyo mpamvu nakubwiraga ngo kwica Nasrallah chef wa Hezbollah kugira ngo mwice ararwanira iki bararwanira ko Palestina ibi gihugu ndetse ubu ngubu isi umugambi ifite nuko Palestina ibi gihugu na Israel ikaba igihugu ikaba two states ako zituranye ibibazo birimo byo birahari ariko ukemuye ikibazo barwanira ntibakongera kurwana kuki batajya ku muzi w'ikibazo bakajya ku mutwe w'ikibazo igiti cyose wagica amashami akongera gatoha aka gito kiranduriye mu mizi kikarambara ntabwo byagira rero kurandura Nasrallah afite twice umwungirije twice azashyira hundi icyo no kurwanya intambara idakunda n'ase ntabwo tuyihakana ariko none se Israel kimuri bibazo mu buryo budakwiye budakemurwa mibazo ntacyo nivo ari kubibona ahubwo nashakaga ko kibariza ko nko mu burasirazuba bwa Kongo tujya dusese ngo tukavuga ngo impamvu isi yayindi uvuze idashaka ko birangira ruko mu kuba kuri ya kwabye ariho ihahira na hari aha kurya muri mu burasirazuba bwa hagati ni desemu nabwo isira haha iyo bafitanye amakimbirane hoho kuki isi icecetse idashaka kubikemura kandi ko cyakemuka ibishatse muri ekonomi abantu bazi by'ubukungu ntabwo ubukungu bwose ari ubukungu bubarwa mu mafaranga ntabwo ari ekonomi monetaire cyangwa ekonomi financiere oya haba n'ibyo bita ekonomi sosiyare urumva sosiyare buri ubona umuntu ukuntu akobwa ajya kurambagiza umuhungu cyangwa umwana akanamweza umukobwa akavuga ati afite ifaranga afite buri kimwe cyose cyangwa buri bose icyo bikwije ariko hari utuntu twinshi bagenderaho urumva afite uburanga urumva urabiza abantu babivuga abana bacu bazafite shape igihagararo kimeze gutya ibyo bakabivuga atari no babishyiraho umwanzuro ufatika ubwo ni ubukungu bwo kuzagira ni ubukungu buri sosiyare urumva ukwishimira abana uzabyarana x ufite ni ekonomi sosiyare ikindi cya kabiri hari n'igihe unavuga uti afite baramubi b'abakoloneri babaramubangiza bara general abakoloneri naye umuntu uzangira urwara iyo ni trésor sosiyare n'ubukungu n'ubukungu ikindi cya gatatu na wenda nasozerezaho muri ekonomi sosiyare ushobora kuvuga uti niba ari umwarimu kazi sinzatakaza amafaranga menshi kuri kudiswari nawe byadovara zabikosore sha so ntabwo rero iteka ari kuvuga ngo kanaka afite konti ngana gute afite amataje angahe afite buri kimwe cyose nino kumenya ngo afite abantu bangana gute afite yagiye mu bihugu bingahe avuga indimi zingahe uzadusura nzakenera umusemuzi ekonomi zose ntabwo interes zose ubanza nabivuze nawe ntangira ntabwo interes zose inyungu zose ziba interes financier
hari intérêt social so murasirazo wabwo hagati rero ushobora gusangamo n'icyo ngicyo dufate nk'urugero kuri America ushobora gusanga nta kindi saba Israel ariko muki dasaba Israel ku byo gamafaranga yena yitanga amafaranga menshi mu butunzi bwa Israel ugasanga izayikinira abatekinisiye mu byogajuru sure partnership yabo muri space mu mukurira mu gucunga iki mu gucunga isanzure izatera imbere n'izindi technology n'izindi technology ariko atari n'icyo ngicyo ushobora gusanga mu ntambara ziri mu rasirazo rwa hagati hari amakimbirana hasanzwe y'abavandimwe aciye ibice bitatu hari igice cy'aba juif bavuga ko ari bene abrahamu hakaba igice cy'aba islam bo mu mico y'abasunite bitwa ko ari bene abrahamu none hakaza bitwa abashiya bavuga bati ibyo bya abrahamu muvuga iyo abashiya bo n'abasunni bageze kuri Muhammad imana moro n'umugisha abashiya baravuga bati nitwego original urumva nitwego ati ni origine yacu urumva yego bari bira bitambara ubona ayatura bambara nabahasa nasura bambaraga bari bakora bashobora urabona nk'umuyobozi wa Saudi Arabia ashobora kuba asa nk'ahari agaragara mu bakuru b'idini ya Kisilamu ku isi yose bari ababini Salamana kandi mu by'ukuri yari umuyobozi w'igihugu ariko mu Iran ho ayatora umugukuru w'ikirenga nawe abari umukuru w'ikirenga w'iyo dini yirango no ku isi yose hanyuma hakajya naza bakuru b'amadini b'abashiya mu bihugu byabo baba guhana ibisekuruza kireka nibaje utazi ibyo abasuni akavuga ati nikanaka ko kwa kanaka ko kwa kanaka ko kwa kanaka mwene kanaka ko kanaka bikagwa kwa Muhammad okay imani babona umugisha urumva so no kuvuga iki rero no kuvuga ngo muri ayo makimbirane ari sociale ni haza kuza umwahudi uhanganya n'abarabu no kumenya gahanganya n'abarabu nde bande babashia cyangwa babasunite so fa tuvugana nta gihugu cyo basuni kiri mu ntambara na Israel abenshi urasanga ari abashita ayo nabo babandi Netanyahu yise yuko ari abantu bibigeragezo kuri Israel ubwo ni Iran ni Iraq ni Syria ni Lebanon ni bihugu by'abashita ha handi yise ngo ni mu ruhande rw'abantu ngo babereye mu gishe Israel ubasanga biganjemo abo basunite barimo abo mu Misiri nabo naba muri Arabia Saudite hanyuma ikiza kuba kasa mutwe n'ikimwe urumva no gisere rimo kurwana indi miryango yahungukiye batishane bamuhone n'umusilamu w'umusuni ariko ushobora kukubwira ati ntabwo narantasinziriye kubera nasrara ntabwo yari umusunite ashobora kusanga mwese byazina n'inditanyirwa n'iguti ya hash kafe cyangwa kafe oh yabyihorere tutaza kwiteza abadukurikiye urumva so iyo ntambara rero irimo hari abari bayibonemo intere nyinshi kanaka umunyamaboko yanyeriminiye undi sure kanaka undi wamaboko yanyeriminiye undi mu gihe ko urambwira no kuvuga ngo rero ubukungu na petrole barayifite bari abantu uburasirazo bwo hagati bufite petrole nyinshi uburasirazo bwo hagati bufite inyanja nyinshi mpuzamahanga bufite n'ibyo bita straight ibintu umuntu yakwita nk'ibyambu binyuramo amato manini cyane yaba straight ya Hormuz n'inyuramo amato menshi nyine ngo ku isi iri kuri Iran niyigenzura haba ya Aden ya kukira cyo ni golfe ni kigobe kiri kuri Yemen hanyura amato menshi aho ni kunyanja itukura haba umugende wa Suez ndetse na cyacyambu cya Israel nibagiye uko cyita ari Ariyate sinibuka neza sinkibuka neza urumva rero iriya ntambara ishobora kubonamo ubukungu ngamya faranga bugamije kubona ifaranga muri finance ushobora kubona mu bukungu buri social umwe avuga ati igihe iyi ntambara ibaye ikiskaretinga abasuni bagabanya amarere twapfukamisha cyangwa abashiya bagabanya amarere kuko nibahaniye niba Ibrahim Raisi apfuye wa Iran Ismail haniye agapfa Nasser agapfa urumva noneho umuyobozi w'ikirenga wa Iran ayatura hamene nawe yajyanwa mu bwihisho mu butaya hari bwo muri Iran kugira ngo batazamuhita ubwo ntibukira ubwihisho bwo twahamenye urumva ubwo barahatraka ingana drone usiru kizakurikiraho ikintu kizakurikiraho no guhita nabitwa ba Muqtada al-Sadri bo muri Iraq
kandi uribuka umbabarire kubivanga uribuka yankubiri y'amadini ro messages hano mu Rwanda amwe adafite ibyangombwa hagariko waganiraga n'abasesenguzi by'amadini mu by'amadini babizobere bakakubwira ati utibwira yuko naye n'umuntu leta afundiye idini byifuza ahubwo yumvaga bakosora imikorere y'amadini ubwo ndi leta bagakora mu buryo bwaje amategeko atari ku muntu wishimye cyifuzo cy'ambere undi munyedini undi munyedini wenda rya dini rya ryasigaye ryari ryarakomotseho yego dufate nkuru ryo ryamirira ya Pentecote yagibagabaga yagiye ivuye remera muri ADP no mugakinjiro nahandi bakavuga ati buya ADP rushaka gusanga rya byinyi ku rukoma mu gihe leta nta cyo byari bibwiye ko bano bafite dini yari yabagakore ibyuba ibigize gute which means ushobora kuvuga ngo Israel irimo kwica abiganjemo abashiite ariko abasunite bakarimo barimo kwa producer kurusha no mujuwifu iyi ntambara ari ufu kwisesengura ushimunashyiramo akiri nyinshi cyane harimo ibintu byinshi urumva harimo ibintu byinshi rero ngira kubwiraga harimo ibyo kuba hagati y'abavandimwe umwe avuga uti uriya niba muhone undi bamuhone harimo iyo kuba eko n'abayahudi n'abayahudi n'abavandimwe babo bombi basenumwe ni Ibrahimu gusa nshobora kuba ntari bubirenga ahangaha kuko abaperise bose n'abarabu bariya bokwa bo muri Irani na ba Medina ba Persine kandi n'ubwami bw'ibiza gukomera ku isi Irani uzi ko nyine buri bwami bwa Medina ba Persine bariya abanye Irani byo muri bibiri ntago bakinishwa nabo ntago boroshye gusa hari umuntu nakunze nyirango ni madamu uri premier ministre wa Barbados niba atari n'umwami wabo ejo bundi yarebye discours ya Netanyahu hazunguza umutwe ati sha koko umuntu w'umugabo uze gukoresha imirongo ya bibiriya wica impinja koko ati ubwo usunuje ko twanga imana niba imana ari yo yica impinja ubwo ndimo gutesha gaciro imana ati ibyo mitwe mujye muyijyana hirya niba wica abantu uze kuri umwicanyi we kuza ku yarabivuze kuje ijambo rya Barbados ugende urirebe yari yanarakaye cyane amusubije avuga ati mujye mukora ibintu mu mazina yanyu mukaza kwitwaza imana kwidukangisha ati niba imana mudukangisha ari yo kumara abantu mwaraduhe muki so mwijambo imwe rero ibera muri sasa rwo hagati birimo kata nyinshi hari amadini yabavandimwe bihanganiye babiri kuwa babiri hari uwa batatu bihanganiye mu yandi magambo Benjamin Netanyahu avindi imwe na Ayatollah Khamenei akavindi imwe na Bin Salman kwasi urumva none na bavandimwe bari gukorana abadukurikiye abanze bari amakimbirane mu miryango yabo kuntu akenshi abameze sibyo so reka mugani babihurizaho ngo bamenye mu miryango nyarwanda naho bibamo biba birimo abantu ugasanga bavinda imwe wenda nk'umumba mpapa washatse abadamu benshi cyangwa se umumama watahanye abana mu rugo babwe barimo bakimbirana byo kugabana iminani kugira gute nuko hakurya iriya bimeze bakaryamirana hakabuhabwa gatoya kuko na nk'abayahudi bahawe akantu gatoya kumva na ko niko bashimishije bati kandi dufite imbaraga twafata n'akandi kakaba kanini bagenda bafata ahantu bafata ahantu hasekuru sure gusa igicyo nashakaga kuvugamo kuko nubundi ibyo na makuru hirigiri ariko hari somo mba mura twabikuramo urumva nk'uwo mudamu wazungurije Netanyahu mutwe kamwifatira ku gahanga yakabaye nk'urugero rwiza twagakuyeho twebwe binaha cyangwa se bandi bari hano tubirebera hirengeye icya mbere imyizerere baba batubwira kwizera Imana urumva ko hari ibigomba gukemangwa hari ubwo babituzana ariko hari izindi nyungu zibyihishe inyuma zirikashe ntitunabimenye tukavuga ngo koko ngo ubwo n'ubukirisitu cyangwa n'iyobokamana je sais pas ariko bibereye mu zindi nyungu ugushima no mudamu wa Barbados ugomba no kubanza gutekereza niba mu mujinya yari afite mu jambo rya Netanyahu atafite urundi ruhande yigeza akora ihe commentaire ku ijambo rya Muhammadu Abbas wa Palestine kuki watamufatiye atamufatiye mu gahanga yego Abbas ntiwamushinja wenda ibyo muri kibbutz hariya Hamas yisha abantu ariko nanone abahakeneye ukuri kubwirwa abo bantu babaredekarisa b'abasilamu bakwabwiza ukuri nabo bakwabwiza kwishora kuri Israel ntibarusha imbaraga urumva kwicira abaturage cyabiri ntago bagenda ubusa abantu baza gupagasa inyanja nk'ebyiri bakaza gutwara abaturage ba Bugande ijana na mirongo ngahe niba atari 140 kandi byakera icyo gihe kandi byakera muri za 170 na kangahe none nguje kwica abaturage 1200 ba Israel ngo uzabarokoka niki abasilamu bagomba kumenya nuko Israel ishyigikiwe babyanga babyemera Israel ihagarikiwe n'ingwe kibura ni ukuvoma ahubwo bose ingwe zabahagarikira kuko n'abari abandi ba Irani bashatse bashaka Amerika bashaka Burusiya bakabajya inyuma cyangwa Ubushinwa ariko ahubwo ikikwiye kumenya
cyano twagakwiye kumenya umuntu azasobanura zira ntambara n'utazabogama niba kugiza buri ruhando kuri niba umuhezi bora ntabwo umuyahudi wo majyaruguru azara adasinzira gukora ngo mufite ibibunda hakurya yanyu ikingenzi ni desengagement gukura ibibunda aho ngabantu bagasinzira niba Israel ifite ibintu wenda ije naho abanyayibani yo majyepfo ibyo babiganira bagakora nka buffer zone bakavuga bati abayahudi asaba abayahudi babyemerana gukura ingabo ku mipaka yabo ntabwo byakunda ariko arundi muntu wansesengurira kandi kantu nshaka kujya numva icyo ubivugaho ibyo bita ngo minority ngo abanyayisiraeli bari hari ari minority ngo ku buryo bo bantu bo muri Zairan babumva bashaka nabo kubasimanganya ku ikarita bajyemo neza babayoboke akambwira ati kandi icyo nicyo kintu gituma na Israel igira imbaraga mwebwe mu bavuga ngo iranashyigikiwe na za America na za cyata ariko buriya minority tujuru baradominating iyo bagiye kurwana barwana nk'abadafite cyo guhoma ariko ibyo netanya yavugaga nyine muri New York ati twe nta yindi cwa dufite okay uwo muntu byakubwira birashoboka gukora none kuzana menace ku bantu biyumva nk'aba minoritaire urumva bari abayahudi ni miliyoni kuri miliyoni hafi 9 10 bafite ntiyabuzemo nkesha tuzabarabu baba bo muri Israel ndani urumva abajuif muri rusange biyumva nk'abayahudi ashobora gusanga nka miliyoni zingesha 3 kandi ujya muri community arabe muri rusange nubwo harimo niyo badahanganye cyane benshi kubasuzugura ubutoya rero nka Kongo kujya yikorera u Rwanda urumva umuntu agahubwo ngo ngira utange 1000 na kangahe baba bagutwitse barabadoma byanze bikunze uko byagenda kose kandi nushyigikira ashyira mu gaciro afatisha uruhande ruri victime ashobora kuza kureba bakeya mu bukeya nyine ariko muri iki gihe ahise igeze ushobora kuvuga ngo ufite igihugu gifite miliyari y'abaturage undi akagira atomike ebyiri sibyo akakwereka ukuntu izo bomba atomike zagusibanganya n'iyo miliyari yawe nibyo ikintu kitumvikana abantu barimo kwibazaho nawe wabivuze numvise urimo kubyitsisaho ni ukuvuga ngo ninde ukwiye kubaha undi kugira ngo amahoro aboneke ntabwo ikirema muntu kibayeho kugira ngo umuntu yubahe undi nta rugo ruhaha mu rundi ahubwo ikintu gikwiye ni ukuganira bagakemura ikibazo mu buryo bwubahije amategeko ariko nta mwarabu uzapfukamira umuyahudi like nta n'umuyahudi uzapfukamira umwarimu ikizakora igikwiye ni ukuganira kandi hakubahirizwa ibyaganiriwe hakoze ibyaganiriwe niba ari nka sitati ya Yeruzalemu yo kuhatura bombi Israel ikaba itayemera urumva ikaba yayemera ariko nk'ubu ngubu baravuga ngo Palestine igomba kugira umurwa mukuru wa Yeruzalemu okay Israel nayo ikagira umurwa mukuru wa Yeruzalemu y'iburengerazuba Israel nayo ikavuga iti rero natwe ntabwo Yeruzalemu igabanyika ahangaha ni kwa sogokuru kwa Dawidi no kwa Salomoni umwe mwita Sulayimani muzaze mutubwire na Sulayimani uwo ngo ari sogokuru cyangwa ari mwene nyoko kandi ubwo ni mwene se urumva Israel ikavuga iti mugumane Maka na Madina nake turagumana Yeruzalemu abandi bandi batuye Yeruzalemu n'umurwa mukuru w'abasilamu rusange abandi bata awa nibishoboka ariko bandaturana sibyo kandi bigakunda gusa hari abantu bo mu by'amadini bakubwiye bati iri yanse imbyemera za consensus bagira reka ino ntambara tuyiveho ariko tuyambukireho tujye mu yandi makuru yaranze n'undi cy'umweru tujye New York hari inteko rusange ya 79 muryango w'abibumbye yanteka ibimyaka ibigihe kinini igihe kinini nanetanye bamuhaye iminota 10 iyongeza ijana hari na perezida wigeze kuvuga iminsi ibiri hari ugeze kuvuga iminsi ibiri abandi baragira abandi biciragura aho ariko aravuga yari yarasinziriye ntibagize gute ye uzareba abantu abaperezida bakoze udushya muri UN General Assembly muri kuri kugu babahari ya papa bari nanetanye wajya kwigishiriza gihe burayo aratanye cyabajyanye hari nka Tshisekedi ugenda akaguhereza so iriya nteko rero iraba iba hari impande zirimo ibibazo urugumwe n'urwo turangije rwo muri mu burasirazuba bwo hagati urundi ni u Rwanda na Kongo cyangwa se u Rwanda na karere oya ko ntagare na karere u Rwanda na Kongo iri kumwe n'u Burundi Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ijambo rye
ndashaka kujya tuvugane ku tuntu tubiri nakuyemo ryari rirerire kamemo ariko tubiri nitwo numvishemo nshaka kujya numve commentaire yawe tuvugaho cya mbere yavuze yaravuze ati processus ya Rwanda yatanga igisubizo niko perezida wa Angola yavuze oya wa Kongo Tshisekedi yarabyemezaga yemeraga ko ibiganiro bya Rwanda bishobora kuba igisubizo cy'ibazo biri mu gihugu cye arongera yegzija asabira u Rwanda ibihano mvaga wambwira igisumva birahuye nko kwagira umwana wangiza ukamusiga ibyondo urangije uvuga ngo Rwanda iri mu Rwanda na Kongo atari ko babahane bagira ngo u Rwanda se ni hene bafata munya bavuga kubita Ahara aravuga ko Rwanda igomba gukoresha ibihano ku Rwanda kugira ngo igisubizo kiveyo kuko ariho kizava bazafata inkoni bakubita u Rwanda cyangwa nyine abari bo bazahana u Rwanda ndashaka kujya nyine nanjye ubwo mpuriza ibyo bintu bibiri ku cyo yavuze abwira bari abakuru b'ibihugu cyangwa n'abakuru ba za guverinoma bari bateraniye hariya ku miterere y'ikibazo kiri mu burasirazuba bw'igihugu cye ntago agaruka ku n'ubundi ku bwene gihugu bw'abari muri M23 he don't care ntago ibyo bitindaho aravuga ubwo ko u Rwanda rwo rubari inyuma ste mumboni zawe urabona uko kugeza ubu bimeze hari ikizere kishobora kuba kiri mu mbwirwaruhame ya perezida Tshisekedi tukavuga uko bigaragara ari kugenda yumva byuzi iki imiterere y'ikibazo kiri mu gihugu cye ubundi nta ukanguru wisinzirije koko Tshisekedi nta gakeneye kumenya byinshi kuvuga byinshi none ngo nicyo avuze byitwe yuko ari ikindi kinavumbuye kirenze kucyo asanzwe azi no ku makuru hari intambara ya Kongo cyangwa amakimbere n'u Rwanda na Kongo ntabwira uburimo bwinshi ubujye umuntu ajya kuri tribune za nations ngo navumbuye ngo noneho ngo nzanya gashyangize gute ibyo tutavuze bibera muri iyo nama ya UNGA nuko abantu bajya no kwivugira imyato no kuvugira imihigo batazageraho Tshisekedi rero yashyize igikarito mu maso isi yose ntabwo yagombaga kujya hariya azi yuko ibiganiro bya Rwanda ari initiative ya New African biri muri iyo nama ngo agenda atandukanye n'ibya New African itekereza kandi aziko hari bagenzi bari 50 nabangahe ni kiyasi cyo kubereka yuko atagomba kubaca intege ariko by'ukuri niba ugiye i New York ukavuga ko Rwanda uyifitemo icyizere kandi ugasiga ikinshasa Lorenzo kuzaniye dossier yawutukamwe n'ibyavuye muri i Rwanda ntubyubahe ukabitera w'inyuma c'est une chose paradoxale yo Tshisekedi yemera ibya Rwanda abarakiriye report yazaniwe na ministre Tete wa Angola amwereka n'ingorane Kongo itarimo gushyira mu bikorwa so kora ndebe irutavuga numve hariya n'ahantu rero ushobora kugenda ukavuga uti mfite imbuti wagera mu ndege ugaruka ukaza utwika karere abantu bakwiye no kwitandukanya n'iyo hypocrisy ibintu by'uburyarya kujya wagera imbere y'abantu igihumbi none se Tshisekedi ntabwo uzi yuko yari imbere ya perezida bagenzi be muri East Africa abemera yuko aba M23 ari abakongomani buzuye yagera kuri mikoro sarabyemera aravuga ngo ni turetazi ngo n'aba infiltrators uri tubona ba tretre ukita abantu ba infiltrators abacengezi bagucengera muri leta ariko kuko urumva nta yandi mahitamo na bafite nta bushobozi na Tshisekedi afite bwo kwihakana umukongomani completement mu buryo bunyuze muri logique mu bw'amategeko ariko mu maranga mutima nawe ubwo ashobora kwihakana ati nanjye sindi umukongomani ariko ntabwo nyine kubera ko ari umukongomani bikuraho ko ari umukongomani urumva icyo ushatse kuvuga nibyo iyi politique rero ya double standard yo muri amasambure ukemera ibintu mu gihugu no muri politique ukabihakana nta kizageza hakarere gusa ikibazo nkora nibaza mbaza n'abambaza namwe no kubabwira ngo ushobora gusanga bitaye necessaire ko Kongo igira ituze kubera bakibamba babyungukiramo yuko mu bibazo biri muri Kongo hagati y'u Rwanda na Kongo no mu bibazo biri hagati ya Kongo na M23 nta na kimwe kidafite igisubizo kubera iki nta kintu na kimwe kidafite amasezerano yigeze akivugaho yaherwaho akorerwa retushe bigakemuka asubirwamo wenda akanagurwa nta na kimwe kidafite amateka akigaragaza nta na kimwe waburira jurisprudence zo mu bindi bihugu kuvuga uti abantu bigeze kuho bitwa aya moko bayitirwa ikindi gihugu
igihugu kibukemura gute muri Cote d'Ivoire byarahabaye bagiye umusoro naba batarabitwaga aba Burkinabe kubera ko imiryango yabo nabo imyinshi ba muri Burkina Faso ariko busa si bawe igihugu Cote d'Ivoire ari ni topito kibamo umuntu arasura ni topito which means iteka turabivuga muri politika no kagira bakabicira inyeri umuti wibazo ni bonne gouvernance na état de droit rule of law sisuko mubyita yego rule of law iyo amategeko yubahirizwa n'amabwiriza ubuyobozi bwiza bukabiherekeza amakimbirane arashira reba hano mu Rwanda igihugu cy'amajoro se akora abatutsi imyaka ya 30 ariko ntabwo wahita ngumbwire ngo kereka nyine nko mu gihe cyo kwibuka kereka mu gihe cy'inama zakozwe zibwira abantu amateka kereka n'iki n'iki ariko uri nk'umunyamahanga uhitira udashaka no kubimenya nta kintu cyakwereka ko hano hari kidasanzwe cyabaye urumva kubera iki kubera amategeko itegeko rya kugonga uramutse ubyishoyemo n'ubushake bwa politike n'ubushake bwa politike butabifite sana sana kwinjya mu genocide ubwo no muri Kongo kandi biravugwa bikorwa na mareta nta cyake genocide cyikora we ntwa kana kandi yakora genocide kugite iki nibibaho byakwitwira indi zina byakwitwa iki n'icyo kwibyo kuta genocide intambara y'isisha abaturage barenga miliyoni 70 ya kabiri ariko ntiyabaye genocide ariko yishe miliyoni zingahe z'abajuifu yitwa the Holocaust yego abantu bapfira mu ntambara yapfiriyemo nabandi kwisa ariko ikizwe genocide kibikibasiye mu Yahudi kandi iyo ntambara yisha abantu 70 miliyoni 70 miliyoni na nke kuri 70 zitwa genocide abandi bitwa kayi ntambara so no kuvuga iki rero no kuvuga ngo duhindukiye tugarutse nyuma kucyo twavugagaho icyo bita good governance icyaha impano Afrika yo kugikura mu magambo kikajya mu bikorwa kuko ntago byumvikana n'urumara imiryango bitangwa ni minorities niba Kinyarwanda mu 250 wenda ushobora gusanga atari na benshi niba aravuga Ikinyarwanda barimo nabwo kuko abatutsi muri Kongo birahaba gutyo na gutyo ahandi abahanga barayaproteja nko muri Amerika abantu bo muri Hawaii autochtone bo muri Amerika donc ntago ari privilege baranarenganye cyane ariko nko kujya muri Hawaii bashobora no kuvuga ati nyina n'abantu bubashikwe muri make kugira ngo tubitware gusa sure za TZ za Kenya usanga aba Masai n'ugatari bake bubashikwe kuburyo mu Masai ashobora gushora inka kanyuza kuri presidency ya Kenya azirongo yagiye kuziragira muri nako kwabisa nta umuvuga bakazishakira umutekano polisi kazi kazirinda ndogo bizikaza kazerekeza zigenda ziganga mu mihanda kuko ni umunyagihugu ugiye kuragira inkazi ntuzikubwira ibindi bizumwubatse n'iki byose ntacyo bimutwaye nacyo icyo ashaka ni kujya kugisha inkazi ako ibyo biragombera ubwenge bwinshi muni ntabwo ahagombye kuba ibyo bitumvikana gubaha abavuga ikinyarwanda n'amaforomaje yabo n'inka zabo na twatuntu bambara mu tudeyi bambara mu kiniki nge mbona atari nabo bitwara nabe muri Kongo kurikije imico bakubwira iri muri Kongo uri bwoko uri muryango bugira witwara nabe ndimo kare bafite where is the problem so chiseke de rero imiti irahari muri Kongo bera kubwiraga ngo hari abantu bakwega bafite inyungu muri bafite inyungu muri ya ntambara kubera ko ntabwo wambwira ngo hari amasezerano ya San City hari ya Rwanda barimo kuvuga hari ya Nairobi nk'atandatu then ngo mbwire ngo wabuze ahantu yuze ntuze ntabwo bishoboka hanyuma Marisha muri iyo miti uri kuvuga chiseke dafite haruwo yahisemo ahubwo ku cyumweru mu masaha nk'aya ngayo nibwo mwari mwicaye no muri kuvuga iby'inkuba yo mu kibira jyewe na meke se mwari mu kuvuga iby'inkuba yo mu kibira waje zo cyumweru nkuba zikubisa abantu iyo nkuba bivugwa ko yari iri gutegurwa yangije imyiteguro yarabarimo bari kwitegura kujya kureba uko bagendereza M23 bagakomereza ku Rwanda bari mu kibira bakomeza ku Rwanda ariko M23 ni kiraro kigera ku Rwanda kuva rya ye ntago nyine ntaba numva nese ntago ubizi ko ariko biteye ntago uzi ko ariko byanditse nta kuntu wakwinaganika ku Rwanda utanyuze kuri M23 Rwanda se rwaba wiki cyane kuko ruje mu Ventura kubashaka kurwanya u Rwanda uko njya mbisoma mu makuru nuko babivuga bagaragaza ko nyine gutsinda mu Ventura uredi ni intambwe ya mbere mu gutsinda u Rwanda baba bafite baba bateye u Rwanda muri aka karere igihe cy'ubwami
mbere yo gwa dukwa abakoloni twigeze kuba empire muri aka karere impaya kuko Rwanda rwari impaya rwose abantu baje babyumva ubwami bw'abami haryo ubwo niko tukabishyira nko mu kintu Rwanda ntabwo wabyita ubwami bw'abami neza areke wabivuga gutyo ariko wenda ndo wabyita kugira igihugu kinini wabyumva kandi n'igihugu kinini kiyubatse kitubaswe ibindi bihugu birubako Israel yashinzwe n'abongereza Kongo ngo ni yababiriki Kongo yubakwa n'ababiriki Rwanda rwubaswe nande Rwanda rwarwanyeho kuva rwaho kuviga sabo gukomeza kugera irubaya urumva kugera igwicanzige kucyaga cya Edouard kugera Karagwe umbisha ahantu uvuze n'ahandi hantu hatandukanye kandi na amateka yanditse ntago ndimo kubihimba ubujye Rwanda rwiyubatse nyende muntu wo kuruvogera ngaze kuruzana n'intuze uretse gusa ubutaka badutwari bakatwari ubutaka baraho ngaho uze uzabandikaho ya karita y'ubutaka bwacu batwaye muri iki kiganiro ya karita twarigaga muri pime nta mwana wajyaga no muri seconde nta wajyaga muri refe kubera umujinya w'abantu babaga bafite mukimara kuyiga refe yagaragaza hagira umuntu udukurikiye muri commentaire kuko yigisha karita ngiraho encore ngo rwicaze igerake cyakora byarababaza ubujya bungo n'iki ngo karagwe byateraga gahinda abantu abantu ukibaza ntitwarabyigaga mu buryo wenda buteye ikibazo bahabwe twerekaga gusa ariko ukarangiza ufite umutwe harimo perezida niba aribizi mungu ugeza ku gicyangugu muri za 1990 ashaka kwitsitsa ku magambo nkangwa ati ntihari hakujya hari ahacu nka cya gisiga se turimo kujyana ariko icyo nshatse kuvuga ni iki reka nako ndagasobekamo ko nako ntekereje u Rwanda ubundi u Rwanda nigeze no kuva perezida Kagame bibwira abasirikare gabiro bavuga bari kuri morale ati igihugu cyacu ntago muri aha ngo mujye gushotorana mujye kugira mute yego urumva ibyo byose ishishwa ku bimbwirwa ruhame wenda yabwirwa abantu batandukanye ariko wagize ngo akabyicuza nabyo byari birimo cyangwa birahandi mu yindi mbwirwa ruhame tubashotoye kumba gusubira byicuza cyo nshatse kuvuga rero nuko niba u Rwanda atari igihugu kirwa gishotora ahubwo kikirirwa gishakira amahoro ibindi bihugu ibi bifitiye fact nikubwira ngo gushakira muri Central Africa nta uzanyereka igihugu cyawe kirimo gushakira amahoro ahandi kigushakira Cabo Delgado muri operation speciale zaho uzamenyereka igihugu cyawe n'ikibi n'ubukinyereka bizaba ari amahire yego ntago bizantera ishyari rero ntago u Rwanda rwasagurira umutekano ibindi bihugu rukaba ntirwagufungiye umupaka nk'u Burundi urumva rukaba rwo ugire fuderere kuko ntago ugire mu Venturi burera sibyo ngo rigire rubavu cyangwa inyamasheke ngo ruzane ibyo kuvuga cyangwa ibyo by'i Burundi bariye urumva kuko ntekereza ko nta muntu uri mu ishyamba rya Nyungwe uri menace ku Burundi ariko mu kibira hari menace ku Rwanda yego aho tubyumvikaneho ibyo niko biteye so rero igihe cyose nta uragaragaza ko iryinyo ririmo guhorera irindi guhorerwa irindi u Rwanda rero rutunze abantu mu kibira nkuko n'u Burundi oya muri Nyungwe nkuko n'u Burundi bufite abandi mu kibira batangira gukora balance ya wayi balance cyo gihari wavuga uti bazakoranamo ko bazakoranamo ibyo ngibyo bakavuga uti nanyine ndabyara umuhungu cyangwa byara umukobwa yego ariko uzitumira ku Rwanda ngo yagiye mu kibira ngo yagiye hose urumva byanze bikunze agasaguka inkuba inkuba itabera itabera izamukubita ni murokora azaza nyine azaba azabura n'ibyatsi asoroma bikamuhita kuko urumva byanze bikunze azafite umugambo utari mwiza erega buriye reka nkubwire umuntu upanga ibintu bibi ku bantu nyine abantu ntabwo babyumva ariko akunze kugira ibibazo ubu urafata u Rwanda rutarakira n'ibikomere byarwo ujye kurundanya abantu muri Nyungwe ujye kurundanya FDLR wa mugani wa Netanyahu andi mahitamo yaba yahe nk'abo ba Nigeri ni abantu barokotse imanza nibura baragufungura fungurwa nibura ujya mu rukiko murapfumundikanya ntibyanagufata none aho kubona kubonye second chance y'ubuzima no gusaza urumva wagiye gusa bariya niri wajya mu mashyamba baba master prana ariko banajyamo nyine bakahura n'ibibazo usubundira umuntu ugeze rwa rugo wanagugeze rusaba imbabazi ntugire umashyamba ngo ntugire gute igihugu cyagucyura kuko n'inshingano zacyo ariko hari igihe hari kukubwira ngo utahe ugera ngo ni nk'imbabazi cyangwa se ni ugutinya icyo wakora ngo utanatashye oya njye mbona atari uko bimeze ni inshingano z'igihugu niko amategeko ameze
ugomba gutaha uri impunzi aho uri ukabureka ukaka ibyangombwa kuko u Rwanda rwakoze amategeko ya secession clause ni ku neza yawe ku rubyaro rwawe ibintu byose ariko ntabwo u Rwanda nk'igihugu ntekereza ko byaba wenda nka 50-50 iyo utashye ubuvuye mu mashyamba ukaza gufatanya n'abandi kubaka igihugu iyo ufashe ibyangombwa aho uri impunzi ugabwa passport n'ibyangombwa nayo biri muri interesawe nibyo ukora bizakorera gushora imari wanyu mu byo wungukira hanze so igihugu cyungutse rero kwashoye imari wabonye cyangombwa nayo wungutse kubera ko waguye amarembo kuba tuvuge nk'umuntu wari muri Congo Brazzaville akarekera y'ubuhunzi yahise ajya Central Africa y'imworoheye sibyo nibyo hari inyungu z'u Rwanda ajya gushora imari bwo nshingo bahise bakatirayo eh bati hari ingabo zacu tugeyo kandi akiri Brazzaville ntiyazemeraga ariko abonye ko zigiye ahantu hari amahisi aravuga ati mwe mufashe ipapuro byanyu hari yabiragenda nicyo ngiki nuko abantu bubaka igihugu ariko ngiyewe ni ngiyewe ndo abigora kubikurura ngo mbyegereze kuvuga ngo hariho coalition hariho buri kimwe cyose ese niba Kongo ari igihugu yagize gutangaza intambara ku Rwanda bikayinanira ubwo coalition izazikaro uko yabimeze kose ikaba yarusha imbaraga z'intambara na politique n'iki byose igihugu kigenga ni wavuga uti yafashwa n'icyo gihugu ariko ntabwo mbona kwishora ku Rwanda ko nta wakwishora ku Rwanda mu bintu by'intambara kandi ntabwo ari amanga muti oya ntaguru wa mbere ubivuze ntaguru wa mbere ubivuze barimo kwiba gusa birabemo ordre de mission Tshisekedi yaguhamagaye araguha utudorari 100 bingahe yahamagaye undi tsinda atanye igifurumba urumva kongo ifite byinshi byo gutagaguza no gutanga nibihereza abacanshuro nawe wa mucanshuro nkabo ariko gusetenenga Rwanda ngo coalitioning ngo mukibira byagenze gute nizo nkuba zizakumena kandi byose nta kintu uzakuramo ngo gira ikintu nyibwirira dusoza kuri andi makuru yabaye muri iki cyumweru ni imirwano yabaye muri Congo ariko ntaga yari imirwano irimo mu Venitoroa ni imirwano yahuje FRDC na kwari n'abawazarendo reka mvuge gutyo Abazarendo barwanye na FRDC bikanavugwa ko nyine muri abazarendo kame muhamemo na FDLR ni ibisanzwe ariko icyo bapfuye ntabwo cyatangajwe ariko ahubwo icyabaye inkuru nuko ejo hashize bakoranye inama ngo yo kwiyunga baraganira bumvikana ku mwanzi ngo ari umwe ngo karutu erere technique twabayeho twatumye barwana ariko ubundi ko bakiri kumwe gahunda ari ukurwanya mu Venitoroa kame ngo nicyo bivuze ndashaka kujya wumva icyo umbwira bari abantu kurwana kwabo basesenguza imbere bakirwana baravugaga bati bari abantu bari gupfa ko bashaka kugira ngo Tshisekedi agaragarize UN ko abantu bo muri FARDC bo muri FDLR abahiguribuka ko bavugaga ko ngo Omega yarutorotse ariko urumveje ubwo habaye niyo nama bakavuga bati turi kumwe twarutuye rere technique twabayeho meaning ko ibyo ngibyo bya mbere byuko baba barashakaga kuguhuma amaso UN n'abari bari yo byabatari byo bari abantu bari muri coalition igira gutya gakozanya ikarwana bari abantu bafite intego yo kuza tsitsuna mu Venitoroa ndetse bagakomereza ku Rwanda bari abantu mu mboni za urabona bazi icyo barwanira bariya eh nigeze kumva nigeze kuki kibazo nakibajeho uri ngoma eh hashize nk'iminsi ngahe ariko ikoranabuhanga ryari iranga icyo gihe ntitwabasha gukora ikiganiro kirambuye ariko nshobora kuba ijwi nubwo ritari ryiza ndifite yansubije nubwo ntageze ndikoresha mu biganiro kuko rya ritasozaga ikiganiro ndumva kereka niba numve alo icyo yabimbwiyeho nawe uracyumva ikiganiro egereza mu mikoro nubwo batwara ku Alo mon colonel. Alo. Habari za siku. Bonjour sana. Mon colonel, soyez le bienvenu sur nos antennes. Nous avons entendu qu'il y avait des affrontements entre les FARDC et les autres mêmes coalitions. Est-ce que vous avez cette information? Merci pour votre question, monsieur le journaliste. Mais. Amajwi ntago ameze neza. Karagaruka. Byanze bikunze.
Donc ce sont des gens qui n'ont pas une... aracyakomeza ruko ne twatumeze nabi reka twumve ariko mu byo yavugaga twamaze akabizi none uvuze ko tupa yigeza byumva atubwira ko babizi urumva ariko agasa nko allo maintenant on vous capte bien auparavant on ne vous captait pas bien allo oui oui tu m'entends oui je t'entends Mais tu as calmé ça, n'a pas de quoi. Ok. Donc, ce que je disais, monsieur. Donc, vous ne pouvez pas être sidéré. Donc, c'est tout à fait normal, puisque lorsque vous avez armé ces inciviques, donc vous les avez donné l'idéologie de l'extrémisme. Donc, vous avez ramassé tous les extrémistes drogués. Vous les avez. Hano, Aravugati, byukuri na urabizi ntabwo wagera ngo ufate abantu badafite uburere mbonera gihugu ufate abantu biyahuza urumogi uva ati ibyo nta gitangaza kirimo ubwo nawe mwazaga nyine kuba kuko nabo baza makuru yuko iriya coalition yarwanye akomeza agira ati trop qui sont devenus ce qu'ils sont donc les gens qui n'ont pas de discipline qui n'ont pas quoi qui n'ont pas les soucis de la population mais ces gens là ça c'est ati byukuri ugafata abantu batagira ikinyabupfura urumva badafite ikinyabupfura muri bo ukabwira ukaza ukabavangavanga mu baturage yarimo asa n'udatangazwa n'impamvu ushobora kubona coalition n'abirwaniye ikomeza ntuyadusobanura kano gato gato ils vont se tuer entre eux puisque ils n'ont pas l'idéologie c'est l'idéologie c'est l'extrémisme qu'ils ont donc c'est la haine des autres donc ati rero bagiye bazicana bamarane niyo ngengabitekerezi babamo urumva kuko badafite koze imwe ntibahuje n'impamvu barwana Par ça, ils n'ont rien à foutre. Donc, ils n'ont pas pitié de la population. Ils se battent. Là où il y a la déplacée, là où il y a la population civile, ils larguent même. Donc, ce sont des gens qui n'ont pas l'humanisme en soi. Et ce sont des extrémistes drogués, monsieur. Donc, ce sont des bandits, des voyous. Kiri ngoma. Mama atabantu uretse gusa amacaka kwiribagira. Ati ni ibisambo, ni ibihararumbo, voyous. Urumva droge byahaze bitanu ngabo ngabo ukabashyira mu baturage aha sont des bandits et sont des voyous comme vous venez de dire mais le média d'Europe qui s'appelle Africa Intelligence a écrit que qu'il y avait l'affrontement entre FADC qui était en train de chercher de tuer le général Omega pour que le président Tshisekedi puisse avoir ce qu'il va expliquer devant la tribune des Nations Unies pour montrer qu'il a fait quelque chose pour contre les FDLR. Qu'en dites-vous ça? Monsieur, ça c'est... Lorsque vous dites cela, monsieur... Alors, d'abord, j'ai l'occasion de faire ça, j'ai l'occasion de faire ça, j'ai l'occasion de faire ça. J'ai l'occasion de faire ça. Biravugwa yuko ni Africa Intelligence yari yabyanditse mu minsi ishize ko Tshisekedi arimo guhiga Omega kugira ngo abone icyabwira UN reka twumve icyo bidusubizaho nawe icyo bitekerezaho faut penser une chose mais monsieur comment les FDLR sont dans la garde présidentielle sont qui montent la garde alors Vous voyez, donc ces théâtres, c'est ce que j'ai dit, ce sont des théâtres. Donc les FDLR, c'est égal à FRDC. FRDC, c'est égal à FDLR et Ouazalim. Donc. Hanna, le raca vous gâte, monsieur. Attenez-vous que FDLR est une mouvaline de mon courrier du Hou. Au revoir. FDLR, il y a une mouvaline de mon Tshisekedi. Au revoir. Attenez-vous à Karen, on va dire que vous avez un théâtre, vous avez un théâtre, vous avez un théâtre. Lorsque. Ils se battent pour le contrôle des intérêts. Donc, des intérêts. Des intérêts, il y a des intérêts, des petits intérêts là, qui se battent pour ça. Donc, tout ça sont les théâtres, tu sais, qui se débarrassent d'œufs de l'heure. C'est ça. Ati gusa mu bishoboka nuko bashobora kurwanira nadukiye bafite hariya mu nyungu za buri umwe wese atari ko nta muntu wabwira ngo Tshisekedi ngagiye kurwana na FDL ati Tshisekedi ntashobora kwikura FDL ibyo bise ngo Tshisekedi no peut pas se débarrasser des FDL. Présidentiel, il peut pas se débarrasser de monsieur qui assure sa garde, monsieur. Ati, na wa FDLR ba murinda. Mm.
Ntabwo yabikuraho. OK. Vous que les FDL assurent la garde présidentielle de Tshisekedi. Est-ce que vous pouvez nous... Monsieur, c'est un secret des polichinelles, monsieur. Le métier secret d'aujourd'hui est gardé par l'Est de l'heure. Il est gardé par le mercenaire blanc. On te connaît, il est gardé par le borné. Ati byo ni nkibanga rya gasuku wa mugabo we ati se ninde muntu utazi yuko arindwa n'abacanshuro babazungu akarindwa n'abarundi akarindwa na FDL ati byo ni wabari wowe utabizi mu nyamakuru c'est du théâtre monsieur c'est du théâtre pour ce qui se trouve un peu loin de 10 milliers de soi-disant affrontements est-ce que vous pouvez nous donner selon vos informations là où se trouvait ce genre de théâtre à Honor Kivu. Twashaka kumubaza aho byabereye ariko urumva umunyamakuru afite amatsiko yo kumenya ngo byabereye mu bambere byabereye hose. Icyo ntiyakidusubije network ahise yanga. So Tshisekedi rero kuzana coalition Tshisekedi kwikuraho coalition bakarwana bakagira bute gusa ikizami kimano kinanira benshi. Na nubu ntazi ngo kizasubizwa nande. No kumenya ho Kongo Burundi bakura amahitamo yo kubana na FDL aho kubana n'igihugu baturanye ntago ubundi bihura ibyo ngibyo cyo igihugu kiruta byose ayo mahitamo aturuka kuri ideoloji niba tarewe babimbwiye n'undi musesenguzi ariko aturuka kuri ideoloji amaherezo ya ideoloji nifunga mutwe rero no kuguteza inkuba sibyo se so marisha reka turushake ukuntu dusoza ariko mbere yuko winda nkurekura byanya byo none ndashaka kugira ngo ugire ikindi kintu umbwira ku yandi makuru nanone yavuzwe hariya ajyanye na raporo ya Human Rights Watch ndibaza ko wayibonye cyangwa wanyujijemo amaso na AFC basubije Human Rights Watch yongeye kuvuga uko ibintu byifashe mu burasirazuba bwa Congo iravuga M23 n'u Rwanda nkabaka bitera batumye impunzi nyinshi zihunga nkabaka bitera batuma abantu benshi bapfa abagore bafatwa ku ngufu ikongera ariko ikanavugamo na coalition ya Congo nabo barayivuga nubwo yo batayitindaho cyane muri iyo raporo nayo bakavuga yuko hari ukuntu bawaza rendo cyane cyane ngo bajya nabwo mu nkambi mu imbere noneho nabo bakajya kuviolatinga abagore n'abakobwa ni raporo ndende ubwo ngerageje kuyivugamo make kugira ngo mbashe kukwibutsa wenda kugira ngo numve commentaire yawe ko ndabizi kushobora kuba warayisomye. Human Rights Watch ni umwe muri ya miryango zo twita ONG bamwe M23 yandika ngo bari kumenyesha imiryango mpuzamahanga ndibaza ko na Human Rights Watch birimo mu bo bamenyesha kugira ngo bamenye uko ibintu byifashe hariya hakurya. Uko ukurikije igihe kigeze n'ukuntu twabibonye reba nk'urugero bavuze bati imugunga ni AFC yaharashe cyagiye hapfa abantu 37 bavuze ko AFC yaharashe kandi twabonye abaturage bavuga barashe bamuzi neza international organization ni ntiramenye ukuri ko ibintu biri hariya cyangwa nabwo nuka karyo gatumye bakomeza kugusohora zino raporo tubimenye gutyo n'ubundi Tshisekedi ashobora gutanga amafaranga ruswa muri Human Rights Watch akareba nk'umuntu nk'umuraporoteri yahereza agakora ikintu kimeze nka raporo wagiranye na raporo de dissuasion. Niba tuvuge Goma ikikijwe n'inkambi z'impunzi zitandukanye zibeshanu zibeshatu zibe zingahe iyo raporo igasohoka isa nk'ikanga nk'intimidating nka blackmail kuri M23 yego kugira ngo itazigire herahira no gutera ahantu ngo nuko ngo hari inkambi z'impunzi z'abavanga mu byabo ubwo mu yandi magambo biba bibaye ihame yuko ahari inkambi y'umudeplace impunzi haba habaye nka Human Shield leta ya Kongo yafashe inkambi z'impunzi imwe zishyira Kanyarucinya se kuki bibaza impamvu iri Kanyarucinya nubwo bitabujwe ko ihaba ni kuvuga ngo inkambi ya Kanyarucinya irinde AFC agise ya Kibumba yego inkambi ya Rusayo cyangwa ya hose ya Mugunga ibe irinze umujyi wa Goma kuri agise ya Sake yego n'umuskariyo mibare umugani Human Rights Watch rero kuko ibyo byakozwe na leta bizifite mu mugambi ikagirwa ikavuga iti ninde wadukinira ikarita neza tusaba umuntu wari Human Rights Watch makubita amadolari mu 50 urumva hanyuma afafarike raporo iraho ngaho nibyabereye mu gunga nibyabereye Kanyarucinya nababaje pe bakubacisekedi bicaga babaza rendo byatoro byabaza rendo y'igoma byose mu bishyire kuri M23 biratuma itinya kwinjirigo njya mu kanwa sibyo ngo bahaye amadolari arandika bikarangira gutyo en fait ubona ko ni nko kwenda intimidating M23 ntimuzibeshye
murwane mwegera aha nga buriya bazafata n'indi bayishyire mu bitugu bya Goma nka za nyamuragira aho kugira ngo bagire amakambi ya gisirikare menshi yazengurutse Goma ari ndu bujyu wa Goma bazengurutse nka bizo de placing mu ventura ngo itazatinya kuhakohegera kandi muri tactique z'intambara nta kintu bivuze ni mujyu wa Goma hegitero rwose utitaye ku kambi z'impunzi zirimo rekase ariko ibyo nabyo biravuga ngo mu ventura nibyo ngibyibizi izikarama iri ya leta izabikureho niyo yiteza aho imana leta watch iba yarafashe umujyu wa Goma amakuru ababera handi urumva ariko si ya ufata gute nyine kandi zo nkambi zihari kandi bakizi kangisha ntabwo inkambi zivuga ko bwitagomba kwikanguka nta ni inkambi za gisirikare kabyo nakubwiraga ni za deplace kandi n'abasivile nyine nesira zirasaho urumva na coalition nazirasaho bakabishyiraho ibyo ngibyo no kuvuga ngo kugira ngo bereke ko bidafasha uraburiza nyine ukabica ukagira nako se byazabyara birego nyuma y'igihe none ko bishyibyaye n'ubundi ntacyo wahakoze erega il faut profiter l'occasion quand l'état nibi nkambi za kanyarucinya ibyabereye mu gunga by'abazarendo ubishinjwa bikakugira dose mu consequence nuko n'umundi wagenda ugiye gukemura ikibazo completely nibyo nakubwiye ngo M23 yagotagoma itayigota ushaka kwidodera ibicocera za bidodera yep vumiye uko nyifata kugira ngo naza nkambi abantu bacyuri wabo naho muri M23 vuga ko yacyuye abantu 1500 bavuye Buganda icyo igice cya miliyoni nabandi mwitangazo yasubije Imana Light Watch so ni kiasi cy'uko M23 ikindi karite kavuga iti tugumye haturi ubundi leta ntiyaduhonda ntiyatubiri duhondesho nibirungo ariko twigiye imbere tugakuraho na za Imana Shield ya mitaka leta yikingiriza yahinduye abaturage agakingirizo k'intambara ikindi icyambere izabigiriye neza abaturage basuye mu byabo urumva kandi izabigenda igabanya menace za Imana Light Watch kubera iki kubera ko ufasha umujyi wa Goma inkambi z'impunzi zihari z'aba deplacés zikaba nkeya nakubwo kwanza ukazikuraho yego ubwo leta zasigara ijya gutera imetero yahandi hantu yagutuka nizajya kuzitereka izindi nkambi iki nkambi zaba kivuye hanini yego ije gushaka indi mitwe ishungire kuturunga kishishe ije kuturunga yo hose ije n'ukuvuga ngo aho ntaga zakuburira ibyikudodara bindi ariko bitari biremereye nk'iby'aba deplacés interne ubundi buriya nuko ureta Kinshasa iyo nuko yomvuga ibintu mujya mugira ngo ndimo kwigisha ibyo kugira nabi kandi atari byo ubundi leta Kinshasa ishobora no kujya ku musozi nk'itanu nk'itatu ikikije inkambi leta Kinshasa ntirisake yego ishobora kugera sake wenda nubwo itashyira imbura ziremereye wenda nicyo kintu ishigaje kuzisetinga nko ku mabere y'inkumi bari kuri iki byose ikarasa inkambi ya kanyarunyucije nk'amakombora nka 50 ikabitwerere mu ventro no kuvuga ngo M23 na menace nk'iyo ngiyo ibigira ngo n'uzayihimbira atazabona haturuka gusa hari udukurikiye yavuga ati no mpamvu M23 yanga gufata umujyi wa Goma nabyo tujye dusesengura ibyo n'ibumoso no kugira ngo izo nzitwazo zo gusiga nk'abantu bateze ibisasi nk'ambe z'impunzi bitabitirirwa ariko ibyo intambara abahanga mu ntambara bagutungura bakagukura no hafi nk'ambe z'impunzi mu masahane bakabazikoreye uburinzi izindi bazerekejeho zitaha zigataha ku buryo utabona n'umwanya wo kugira gute wo kubakorera ibyo bibi iba ari intambara ikaze ukavuga uti abari kanyabayonga mu manutse urumva abari mushaki mu zamuka turashaka gufata uyu mujyi mu masaha adahereza uwo turwana umwanya wo kwitekerezaho icyo gihe hakoreshwa imbaraga nyinshi zitari mu bintu by'imikino kuko ibyo byose wabiteganyije uvuga uti ndabi mu mwanya wo kwica abantu mu mujyi mbega ibyaba muri iyo ntambara birarenze igomba gufata umwanya muto kugira ngo itaza kwikwega abo bantu babazana bagakora ibintu bizakwitirirwa ariko nawe ubundi bwo urebe urashinjwa umutekano mutwe nk'ameze impunzi ahantu utanegereye ariko ubundi bwo nubwo nawe nuko watangiye uvuga uti hari n'igihe haba harimo kitu kidogo cyahawe Imana Light Watch ntacyo n'ubundi se ntibituma ibyo ubwabyo kuba tushobora kubitekereza twicaye ahangaha tuti hari habayemo kitu kidogo kuko biri bias biragaragara nk'uwo nka M23 uravuga ati kuki mutavuga ku bantu biciwe muri gereza y'Imakara niba koko muhangayikishijwe n'uko ibintu byifashe muri Congo mukaza ifora kwa yanditswe imbere raporo ariko ntibanavuga ukuntu abahibu bajyaga kwica bagambiriye kwica impunzi zo mu bwiza none ako se mu ventura kubyibazaho gutyo bisobanuye kuba nyine raporo nibyo ndi kukubaza kuba raporo iri bias bigaragara kuba raporo iri bias ku buryo bugaragara buri wese natwe twicara tukabibona ibyo ubwabyo ntibihaye mu ventura privilege yo kuvuga uti iyo ngiyo ni worth nothing nta kindi dutwaye iyo ngiyo nayo nibasohore nibandike n'ibindi n'ibindi oya nta raporo iburi kitwara nta raporo iburi kitwara babikora babizi ahubwo giye kugira ngo mbifate ntago muri
ntago umunya politique no muri freedom fighter atekereza gutyo ako agomba gutekereza kabiri azi ngo birahise birarangiye ariko niba nta niba nta buryo wabiburijemo completely ushobora kubibona na myaka 5 iri imbere byari twarumvaga ntacyo bivuze ntabwo rero ugomba kwigira nka bihehe ngo niba gutera ibishira ngo uvuge ngo ni ngo kukuboneshereza cyane ngo kubita ibikubano ngo kugukanda kanda ugomba gushaka ahantu ukamenya ngo niba leta akisha sinaniwe intambara y'urugamba rw'amasasu igezeho kunshiraho imizigo y'abaturage yep ukagenda ukakoroperasiyo zirahenze ziragoye zirimo ibitambo byinshi zikuraho niyo menase ugacyura impunzi kuko byanze bikunze umujyi wa Goma ufashwe impunzi ya mbere yabiri mu Rwanda iyo mu Rwanda nari kagira uko itanka uko abikisoro batashye muri zibya bari 500 M23 ivuga ariko nta nkambi yabisigaye imbere mu mujyi wa Goma ibyo rero birasaba gutekereza cyane urumva bisaba gutekereza cyane hari umukoronel umwe twaze tuganira uzi mu by'intambara uyo ngiyo muri Kongo akajya avuga ko akenshi na kenshi imitwe ama operation ahenze ama operation agoye nkayo ngayo gucyura abantu kugira gute asaba ko ingabo zihurije hamwe zikabona icyo zirwaniye bagahuza hamwe n'abanyapolitike bakabona ko intego ari imwe n'ikindi cy'ibyose bintu nk'ibyo ngibyo ariko kuba abantu baturira izo nkambi nka kuriya mukajya mushinjwa ibyo kwishwa byawo muta ngo nuko muhaturiye muhafite ibirindiro no kutabifataho umwanzuro nkubwira ikintu kimwe hano bazaduterera mabuye muri iki kiganiro ari nacyo tugenderaho bigaragaza ko intambara murimo mushobora kuba murangaye mufite ibyo muhugiyemo asante sana kugira umunsi mwiza n'abadukurikiye mugira umunsi mwiza icyo bigaragaza niba mwikemeranyaho natwe ko mubishyire muri commentaire niba nabwo mutabyemera mubishyiremo mwebwe mutubwire indi mpamvu ituma abo bantu bakomeza guterwa imijugujugu bakayifata nk'ahari bararangaye bafite ibyo barangaye bisanzwe birahari barabizi asante sana Marisha ukomeze kugira umunsi mwiza icyumweru cyiza kandi wirinde icyorezo cy'amabaga urakoze cyane asante.